Zikwibiriye ku iriba, nanjye nibirira mu ijuru. None amazi yateye ishashi gutera ni mama rutabona ubwiza yabwimariye ku mubiri ngo kigendere inka yo mu bambara gwe. Bankundira nkubwire iyo muzacu wenga ngwino imara musange mu batangiragenda gikamwamo kikima karimu gikimuka mu gitabo imbeho igashira mu myugariro. Urishonga rurishonga. Rurayibona rubangurira inkiko, iminega zirakariye mu nkubiri n'inyana ya Rwamama yarayikoze zigakara hasi inkoko ziranaka idende we we. Burya ndavuga indende yabyaye indenyeri indemarugamba, murayisanga mu rukari. Bampami nantorewe iyehe imwe ya nyana wa nino nanga ikina nama igira ikayizihiza ibiganiro byayo tubinganya n'u Rwanda n'indangamirwa wehe iyehe ngo ndavuga indangamirwa imwe yabaga mu iganda ariko ukanyamagana y'abagabo bayivuganira ibi iri kumwe n'umubera birori intore zibereye guhamiriza ngo mudahamagazwa ibami ingoma nziza bayihamagaza umurishyo rurishongora urishongora. Burya kuvuga inka ni ukwibanza, kutibanza bitera amazina, gutunga imfizi bitera ubugabo. Dore zirabunda amazi nkabunda umuhondo, zirankubita ibizizi ibizuru za nyakubwira. Dore mama ejo bundi zibiriye ku iriba, nanjye nibirira ku ijuru. None amazi yateye ishashi guteka ko burya bwino twigenda gendere twigiriye bamundagiye kwa Nyamugabo inka wa Rwamagana kwa Nyamusasira imboga z'amabugu makarara. Ngo mwana wa mama na mabuja ngo sinkwaka ndakwakira singusaba ahubwo ndagushoza uranahiriza nyiramukuyu uruyenye umushimirwa nk'uyu mukobwa wayinyoye ntakura isabo ku bibero. Ejo bundi ukwezi kwibiriye ku ijuru, nanjye nibirira mu iriba. None amazi yateye ishashi guteka ngo mama rutabona ubwiza yabwimariye ku mubiri ngo kidendera inka yo mu bambara we ati bambariye bambeshye wehe ngo bambariye bambeshye bambara rw'inka n'iruza ruzamarira inka n'abashumba. Gerageza rukamira akarenga zarukingira ibikingi by'inka maze imyambi yanjye ikazarurasanira rurishongora. Cyangwa zabira ziri ku iriba zaka inyana zazo, maze abatabizi bikababera ubugiro. Yaraye yaze gukamirwa inyuma y'ikiraro rwacyo bakayibona bakayita ikirara cyabo. Yaraye yaze gukamirwa mu rutoki rw'akamaka k'amata yitonyagira igahindanya amagare kandi amabere yayibanye imitari. Rurishongo rurishongo. Ngo ntwari wehe iyehe ngo ntwari umwe utwara ijoro ku ijana ryakanga gucya nawe ntasinzi. Nyaraga burya naritwaranye n'umwumano nigeze mu ishyamba ruhago na rwagaje inkumbu n'inkumbura ziri mu rwuri ng'ikiranga kwezi kiri mu ngeri. Ngerega burya ndi umuhanga mu kwivuga mukamuhanga abahanga mu kunyima amashyi. Mama inonore wehe iyehe ngimwe ya nyana nino nanga ikina nama yugi bikayizihi ibiganiro byayo burya tubinganya nyiri u Rwanda. Ngo ndangamirwa wehe iyehe ngo ndavuga indangamirwa imwe yabaga ikanda ariko ukanyamagana y'abagabo bayivuganira ibirori intore zibereye guhamiriza ngo mudahamagazwa ibami ingoma nziza bayihamagaza imirishyo. Yehe ngo mbe nyamuniga wehe nyamuniga mbe amabuguma atazapfana umurindo. Bankundira nkubwirire muzacu we yehe ngwerega mu nka zanjye nkundamo amagaju mu mfizi nkundamo rusengo. Gerega burya kuvuga inka ni ukwibanza, kutibanza bitera amazina. Ngo wirata iki wa mutahira we. Urayibona ruvuru rwivugiye ku muvumba, ruvuzi habyara imivanda, ruhogo rwase zajye yibyarira inkangura. Naraye nyiragiye akavumu mu gitondo, gishora akavuguto nimugorobe mpazi ikivuguto. Ubwo nibwo yabyariye akanyana bitaga inkerereza abanyakare. Umukobwa wayibonye mu gitondo, nimugoroba akazayitashya. Irasa n'iyabyawe na Ruhugo rwa Muvunyi. Ngo mama inantore we, ngo burya mama inantore imwe ya Nyantabana, ntabwo ikina nta mayogi bikayibi. Ibiganiro byayo burya tubinganya nyir'urwanda. Rishongoro rishongoro. Ngo kana karagiye inka ngagera hirya, ngo kana karagiye inka ngagera hirengeye, umpamagarira amagare. Ngo nkundira ngabo wehenga imwe yanze batutira batungana, ngo ntibaturana. Ngo yanga urugo ruvuga umugore, ngo bwacya ngo rwavuze umuhoro. Ngo yanze gukamwa n'abana, ngo iragomba abagabo. Ngo yanze kuryamira ikimero, batayibona ikimero bugacemeza ikinabu. Ngo asigira iki nkazakuziririza, ngo ziri mu ziri umusore w'igisambu zishokera mbere akazuhira nyuma. Ngo ziri umukobwa ucunda amata acanye ibikori, ngo hashira akanya akajya kwenyegeza amata asigaye ari kuvuna inzindaro. Ngo urishongora urishongora. Ati umujyanama n'inka ya namba, umugenda arihumbye ryakwira rigahundaga. Yaraye ikoze zigakora hasi, inkoko ziranaga. Rwe ruvuru yivugiye ku muvumba, ruvuzi habyara imivanda, ruhogo rwa sezage yibyarira inkangu. Rwe burya kuvuga inka ni ukwibanza, kutibanza bitera amazina. Mama zikabamo urugori rwera imbere ya Mariza, mbuga ikaba umurenzi mu kwanamiza, ntiyijyana itwara impeta mu rubango. Nyaraga zirimo rutagwabiza iminaga, inkuba zeza rukomeye, ibisata rugiye rw'amakombe nk'abiyanguramiryango. Nyini nta gitara giteraje umukonda mu ibondo, umukobwa w'inyina akazayigaramira. Babumbiye urwirungu rw'amabere maremare. Nyirasa nka Kilimanzira cya Semakamba, inyindi itaramushengura. Murakoze cyane, mwapfuye mwe murakabaho. Itaraba cyabanyi ntiyivogerwa n'amacibiri. Imana yagize impaka bose inyita impaka barasi ikirenga. Mutaramanyi yari ruti rutanga isake kubika imfizi y'inkorokoro rwa mucyo mu gitaramo. Njye mvuka data yanyise Ndayisenga Fabrice, nkaba Ndayisenga wo kwa Mbarusha wo kwa Gatambara wo kwa Pasikari wo kwa Diridiridiri wo kwa Ntawumva kugera kugenda kugera kwiyangaje no hanze inka n'ingoma. Murakaba rugira rugira byose abahere mwapfura, ngo rugira byose abahire mwapfura mwe. Umwana watojwe na Birungi bibanejeje, namwe mwazayizamo. Murakabaho. Inti ubwo abatayizi ngo iragenda n'igikubwe, inti nubwo nta gikubwe cya nubwo igenda n'igikubwe nta gikubwe cyacitse. Ni umwe mwataramanaga yari niyo nasenze wakaremije abanyakana nyakana by'amashoro by'amashoro muniganama dutarama by'abahungu turanzika tugacyura igitaramo ari urukatsi. Rero munyemerere.